¿Aló? ¿Aló? ¿Es? ¿Ansa? No sé qué llamó yo todavía. No llegué como fato. Yo no llegué como zanah, andi. Ahora salir a la curia de aeropuerto, no como que haga. Telefone nazishyize nazishyize kwa kundi yambwiye ngo nzisige kumwe yambwiye ubushize agenda amufata ejo mugoroba araza araryama umunsi mbwa yabyutse mu gitondo masaha yine nyine ndi kumuteshyera icyakora tujya ahantu hari abazungu yari agiye kubana nabo agenda bicara nasanze nta hantu mbazi n'abazungu abagabo babiri n'umudamu umwe abona agasa n'uwandika avuga icyongereza avuganye avuga nk'isaha n'igice hafi amasaha abiri tuvayo rero mujyana ntuza sinzi wenda mujyanye yana ku kibuga ahita agenda mbwira ngo uragenda azagaruka mu minsi hafi niyo kwihuta no yari bize ariko ntabwo ari bize ariko twatandukanye mbona afite ibi neza neza yishimye yisetsa mbwira ati aba bagabo abagabo ibintu vuganaga nabo n'ibizima na wese bimeze nshaka kumwinjira numve ko hari icyo nakuramo ambwira ati ibintu n'ibizima humura ati ibintu bigiye kujya mu buryo ati buretse ati nzakubwira ati ndagaruka hano vuba basi ahita agenda ku ndege impamvu ntarebye yagiye amugejeje ku ntuza kuri aeroporo hari ukuntu basumbana kuri nubu nari nabyiteguye ngira ngo nze kujyana nawe ndebe ariko nkeka ko ari British nk'uko ubushize byari bimeze ngira ngo sasa nabuze pakingi kandi iminota yagiye ahita mbwira tuwesi igendere kuko nari nkiri gushakisha antarika kandi imodoka ubundi igera ku ntuza neza aho abantu binjirira ahita mbwira tereka nihute basi ahita azamuka nzi ko ndi bumuherekeze n'ubundi nkareba yambwiye ngo azagaruka mu minsi iza ngo vuba gutyo bakeka ko niba barahuriye mu Bufaransa ariko kandi ubundi yabimenyaga amuvanye amuzanye anasinzira nagiye kumuzana anasinzira mu modoka mugeze aho ahita aryama azagaruka vuba hano azampamagara muri iyi minsi yagiyeyo yagiye ku wa kane se buriya yagiye ku wa kane bari ku wa gatanu ku wa gatandatu ni ibiro urebye umugani iyo ndeba indege menya nari kumenya icyerekezo agiyemo
Kubera kuri interineti ndabinyuriye na mwarimu Frank bamenye byose. Karizo. Ubwo mbyibuka ku mugana bita nshaka ko mparika nkaguma ku airport nkashakisha. Ibyangombwa. Ibyangombwa ku bizajya namubwira. Kuri uriya mugabo mbwira ati ubu nta kintu namubwira. Ahubwo icyo yambaza gusa yambaza ati na n'ubu ngubu nta bundi buryo urabona navuga nti ati. Amuzeru ati amuzeru ati nawe bavuga niyo mbishatse ahubwo niwe mbaza mwishyuza yambwiye ati va ku mbwa. Atumenya bya yambwiye atumenya byarayinaniye. Wari uvuze ngo ngira ngo kuri bashinga hari ubwo bigeze kuba bavugana kuri telefone ariko ubundi ngira ngo baba bari kuri za mashine. Ava mu Bufaransa? Ava mu Bufaransa? Mu Bufaransa yaje itari nagiye kumufata ajya mu modoka twagendaho iminota 20 atangira icumi atangira gusinzira mu modoka. Ngira ngo arabuze. Wapi ho nicyandagije nari nazisize kwa kundi kandi ako nagiye kumureba nshuti ni kamwe gatoya katanafata nambwira gatatu dutoya burya tuba twiza abonye nawe ari na twaba afite yaba dufite tuhamagarisha. Ngo usukumire nimero ye. Okay. Sinzi ibyo arimo aratundika azirika ku mugani we. Ari ubwa mbere mbabonye rwose. Ibyimbye amaso? Amaso ye ariko nabonye ari komera ameze nk'abyimbye kuva kera. Ifoto ye yose ko nabonye ariko bimeze hejuru y'amaso ameze nk'abyimbyera. Ubwo kera ariko akiri aho ngaho. Ahangaha cyane cyane afite akazi ko arabyinjira.
Amén. Amajoro nyira ngo arara n'amajoro cyane ntajya arakora arabyuka akajya kuzama mudasobwa kongera akaryama ubona akora cyane kugira ngo afite akazi kenshi muri iyi minsi. Ni byiza ko umugani na wonyine we yarabonaniye ari we muginga Abarundi nabonye kwikuriraho perezida bitabagora bigatwara iminsi mike kumwicira. Kuzaha b'abajenerali bimwe abahaye intwaro bakamwinjirana. Ese ko abarundi nabonye batazi no kurwana ari abaswa. Atinya intambara kuko bameze nk'abazahirwa ntawe urwana. Reka tumutegereze nahindukira cyangwa tubimuvamo. Shakisha ariko rero ukuntu twabona ibyangombwa cyangwa ariko reka mpangire sisiteme ntuze ndebe. Reka rero nzajye kureba wa mukobwa ku mugani ubushize twenda kubikora ndebe. Ndebe ku mugani wenda yajya nta ntume pfiriye nkagira icyo ngeraho. Ndebe kujyana twajya tujyana nk'ubu niba yari umanutse twari gucurikana rwose. Ku buryo niba ibingibi ntekamo imitwe byatagise bamubwira ati uretse ko n'ubundi nta n'ikintu kiba kirimo arayo nakuramo make yo gusomera 50 yo ku kugura agapantaro arambwira ati ibyo byihorere n'ubundi turate turataha ejo bundi turagiye ariko nkayoberwa ubwo buryo butugenda. Ariko noneho naramubwiye na fande si ibyo bintu rwose ibintu uko tubimazemo igihe atoya tubu ntabwo ari ibyo gukira tibi. Ati ubu ntabwo ari ibyo gukina ntabwo ari bimwe bya kera ataho utangire siporo. Ikikwete ikigo gikoze ku mugani avuye wirarangiza. Inkuru nziza we ntahari. Inkuru nziza we ntahari. Uriya wagiyeho se buriya ntabwo ari umwe na Gikwete? Uriya Magufuli buriya ntawe na Umuhanga. Ndavuga ni we. Umuhanga cyangwa Karama. Ni we ntabwo ari inshuti ya Gikwete buriya. Ibyo mubwira ni we n'umuhanga. Mm. Karoshye ko arakaswa.
kuza kubera ko abyifuza ko arebye imbeho mu gihugu cye. Naho umufaya n'umuhanga ashobora kubanza kureba icyo impamvu yabyo n'icyo azabivanamo. Nakareka si menshi gusa kandi abatutsi kandi karababeshyaga n'aho